Ikipe ya Nantes, mu mujyi wa Nantes. Tariki 18 z'ukwa cyenda 2023, sikari ejo bundi. Objet, vuga ngo impamvu: invitation pour un stage de football. Ubutumire mu rwego rwo gukora test nyine y'umupira w'amaguru, ubwo muri iyo kipe ya Nantes nyine. Cher ami sportif. Bagenzi bacu, bavandimwe ba sportif. L'équipe professionnelle Football Club de Nantes ikipe ikina nk'ababigize umwuga, ekipe ya Nantes, souhaite de présenter à vous, à vous informer de tout son intérêt à vous. Yes, ikipe ya Nantes yishimiye nyine Kubabwira. Kubabwira uburyo yabishimiye, yifuza gukorana namwe. Ubwo baba bavuga nyine, baba bavuga Dani. Ni Dani, ni Dani. Ni Dani baba bavuga. Dani nyine niwe wabashaka. Ni umukinnyi. Pour les épreuves de recrutement de football. Kugira ngo barebe uburyo bakorana kugira ngo bamugure nyine, bamurecrute, bamugure aze muri ekipe ya Nantes. À cette fin, nous serons heureux de vous recevoir dans notre local. Yes, ati tukaba rero byadushimisha, tukaba twishimiye kukubona mu mwiherero wacu muri ekipe ya Nantes. Barakomeje nyine: nom, Usengimana Dani, nimero ya passport sinyivuga, pays, u Rwanda, date de naissance simbivuga. Barakomeza bati: donc vous vous soumettez aux différents cours que nous offrons pour le recrutement de football du 24 Octobre. Octobre 2023. Situé à route de Jonelière, donc ni location. Ubwo bavuga nyine ko bizeye ko bazamubona mu Kuri location bamuhaye nyine hari Nantes. Imyitozo bishimiye kuzabana nawe aho hantu bamubwiye. Vous devez apporter vos effets personnels. Nous nous occupons de votre arrivée. Ni ukuvuga ngo bazamwishingira, eh? Akantu gakomeye. Yego, baravuga ngo uzazane bimwe mu by'ibanze By'ibanze, byawe. baba bavuga Imyenda, amagodiyo, amagodiyo, ibikoresho bya siporo, ndetse nyine bizamufasha mu Umva myitozo. akanyuma, umva akaryoshye. Ati twebwe Vous serez logé, twebwe tuzabaha nourri icumbi, tuzagucumbikira, tugaburire par nous pour la durée de votre séjour Ati à mu gihe cyose uzamara ahangaha tuzagucumbikira, tukugaburire nyine, tuzamufata n'ibindi en by'ibanze charge nyine n'ibindi by'ibanze mu buzima busanzwe. Ushaka twanderekera accès. Ibyo yanditse ku ruhande sasa ni mu mutima. Ibyo yanditse ku Uretse ruhande. gato: vous confirmez votre présence sur le temps un jour avant la date du début. Je vous prie d'assurer monsieur et votre sport fidèlement. Avuga ati niba uzaza, uzabitumenyeshe ubitumenyeshe mbere mbere y'umunsi. Umunsi umwe. Mbere y'uko uzumva ari ibyo yavuze. Mbere y'umunsi umwe. Ngo ibintu nk'ibi bikubayeho, yabyanditse bicuritse kubibaye, ariko bikubayeho nibyo ashatse kwandika. Wakora iki? Kubona amahirwe nk'aya ntiwemererwe kuyakoresha. Tuganire kuri bamwe bafata imyanzuro mu makipe. Ibibazo nibaza ni ibi bikurikira: ekipe nta masezerano mufitanye, nta na gahunda mufitanye yo kongera amasezerano, nta n'ideni ubafitiye, mu by'ukuri ntacyo mupfa. Icyitonderwa, nota bene: ikipe si iy'umuntu umwe, kuko ubuzima bwa football bumeze nko gutega bisi: iyo ugeze ku cyapa uviramo. Uvamo, wa mwanya wari wicayemo hakajyamo undi. Hakajyamo undi, Bisi bisi igakomeza. igakomeza. Kuba tutavuga si uko imitwe iri munsi. Daniel Usengimana. Mwenda. Ibintu birakomeye. Ye munyibutse. Impamvu icyamurakaje ni release letter bamwimye, kandi mu by'ukuri nta Banza kugira unyibutse. ngo Axel, banza unyibutse, icyo gihe Polisi yayoborwaga nande, batozwaga nande? Hariya twabonye amatariki ari rya, reka turebe. Mundebere njyewe. Turebe amatariki. Ibintu uko bikomeye. Amatariki se? Ni ACP retired Rangira wayoboraga. Mu kwa 10, reka ni mu kwa 10. Ni ku bwa Rangira. Ubwo si ku bwa Rangira. Yungirijwe na Mona. Na Ruzindana. Ah, nako. na Munyambo. Bavandimwe, reka nze babwire. Karakara Munyambo. Munyambo. Yarakiri vice chairman. Ahubwo Munyambo abari perezida d'honneur ni perezida w'icyubahiro. Reka mubwize ukuri, bavandimwe. Nibyo, rangira. Nta mukinnyi n'umwe w'umunyarwanda. Wari vice chairman. Chairman. Yarengije se Kamunu, ni Kamunu Gasore niba? Oya. Yari yaragiye mu mission. Kamuruga ntiyaje ejo bundi. Igihe nyine cya Dani, icyo gihe nyine iyo mwaririze tubona ashaka kumenya uwayoboraga Polisi FC. Reka rero, si mu kwezi kwa 10? Mu kwezi kwa 10. Ukwezi kwa 10 ejo bundi. Ukwezi gushize, ukwezi gushize. Ni yahaye. Kamunuga. Ni kwa Yesu. Ya Kamunuga, numva ariwe wari uri. Wari wungirijwe na Rangira. Reka mubwize ukuri. Yego. Nta mukinnyi w'umunyarwanda n'umwe urakina muri ekipe iri ku rwego rwa FC Nantes mu mateka y'iki gihugu. Njyewe N'umwe. Ikintu ushaka kuvuga Iyi ni ekipe yo muri Ligue 1, shampiyona y'Ubufaransa. Ikintu ushaka kuvuga kuri ibi Uburyo buhoraho ibamo irakomeye, ni ekipe ikomeye, invitation ya Nantes. Ikintu ushaka kuvuga kuri ibi bintu, Kwizigira, Nta mukinnyi n'umwe dufite kuri iyo niveau wigeze ukina kuri urwo rwego n'umwe. Ntabwo. No mu bo twagize nta n'umwe. Umva rore. Ligue. Ntituze gutwarwa wenda n'iyi baruwa y'uyu muvandimwe Dani. Byari ibintu nibaza wa amaze igihe yavuye muri Polisi. Second, kuki ayizanye ubu ngubu? Sibyo? Ariko byabaye mu kwa 10, turi mu kwa 11. Nuko amaze guheba. Niba byarabaye mu kwa 10, turi mu kwa 11, nuko amaze guheba, donc. Reka sharu vuyanga, byihorere. Uretse gatoya, agaciro Njyewe, okay, niba koko yarahohotewe, niba koko yarimwe aya mahirwe, byaba bibabaje ku mupira wo mu Rwanda uburyo uyobowe. Kandi aguha ibisibi. Byaba bibabaje. Araguye, arakwereka invitation, ukeneye iki kindi, Ruvuya? Uretse gatoya, ariko nanone ntabwo turumva side ya Polisi FC. Nabyo ntimuze kubikirenza. Gusa njye nakwisabira. Aya, Ruvuya, uretse gato. Nakwisabira. Uretse gato, Ruvuya. Uretse nkomeza. Umva nkubwire. Njye nakwisabira Umva nkubwire, umva nkubwire. ubuyobozi bwa Polisi Football Club Ruvuya. kugira icyo buvuga Niba kuri statement. kuri iki kibazo. Niba kuri statement, niba Nibwo noneho najya icyabaye. Nibwo nagira comment. Kuko Ntangiye baramutse kuri iki baremye kibazo. amahirwe Dani yo kujya muri Niba FC koko Nantes. Polisi Football Club Ntabwo barayimye Dani, baba barayimye igihugu. Mwarimiye Dani aya mahirwe agaragara ko yari amahirwe adasanzwe abona imboneka rimwe. Ntabwo mwaba Polisi kuri mwaramubereye statement isobanura ibintu. Ntabwo mwaba mwaramubereye Polisi imfura. ntikwiriye ko urwandiko nisohora urwandiko isobanura ibintu. Isobanura ibintu nanjye yaravugaga, ariko ntabwo ndibuze kujya mu mujyo wa Dani Usengimana ngo nuko yerekanye invitation akanagira n'amagambo abivuga. Reka tujye mu mujyi we, kuko yamaze kutwereka ibizibiti, yatweretse invitation ya Nimujye mu mujyo we ya rero nyayo. Nimuze gutemeraho itaka ubuyobozi bwa Reka polisi. Polisi rero nayo irekura ibyayo, ariko mu gihe itarabirekura, reka tubonye ibya Dani, reka tubivuge, dutegereze ko polisi ikora statement. Nitujya silence. Ntitwajya kuyitekereza cyangwa kuyihimbira nta Ntabwo version twayihimbira. nta Ntabwo version turi buyitekerereze. Nitagira icyo ivuga. Ariko Polisi FC, Okay. Polisi Football Club, indangagaciro za polisi turazizi, cyangwa z'aya makipe ashamikiye ku mutekano turazizi. Aba bagabo bayobora ama ekipe y'inzego z'umutekano, yaba Polisi FC, yaba APR, yaba za Marine, turabazi. Uzi se, Ruvuya? Ba nyakubahwa bafandi. Ikintu cyagiye kibaho kuri aya ma ekipe, byagiye biba ikibazo gikomeye cyane, ama ekipe agifite gahunda, agifite politiki yo gukinisha abenegihugu gusa cyangwa se abanyarwanda gusa, kuko bararebaga bakavuga bati: "Niturekura umukinnyi wenda nka Dani, politiki itarahinduka, tuzakoraho undi munyarwanda wenda umeze nkawe." Iyo ntabwo ari impamvu. Ibyo bintu, uretse gato, ntiyaba impamvu. No muri APR niko byagendaga. Se muri APR ntabwo uzi abakinnyi benshi cyane binyagambaraga, induru zikavuga, ba se byagenze gute? Abantu benshi. Abantu benshi, benshi cyane. Bikaba ngombwa ko umukinnyi afata icyemezo, akagenda akareba afande chairman cyangwa se perezida w'icyubahiro, urumva, afande James. Abenshi nibo bajyaga kureba, akamubwira bati: "Mubyeyi, turakwinginze, twabonye ikipe i Burayi, byashoboka ko duhabwa release letter tukajya kugerageza amahirwe?" Benshi nuko bagiye bagenda, urumva, ariko byabanje kunanirana, ba SG, ibintu byanze, induru zanze, bimanye za release letter. Ayo makipe y'umutekano uvuga ko ni ubwa mbere wakuramo abakinnyi barekarama Bakavuga ati: "Uyu mukinnyi." Abazirika, ni ubwa mbere wabyumva. Ikintu cyonyine. Nta bagiye bavuga ngo ni gereza, si njye wabivuze. Cyane rwose, Ntabwo njye wabivuze. Ikintu cyonyine Bamaze ikintu kuvamo. cyonyine polisi yasobanura kikumvikana ni uko yavuga ngo iyi baruwa ntayo twabonye. Cyonyine, cyonyine, ibindi. Uko wabisobanura uko ariko kose, Niba afite amasezerano, niba wamworohereza akazakwishyura nyuma. Y'imyaka 10, FC niba afite amasezerano ya Ariko njyewe reka Nakubwiye ngo nta Munyarwanda n'umwe wigeze ukina kuri niveau ya Nantes. Reka nshimire Ekipe Dani. nka Nantes. Yewe, Dani ndamushimira cyane, ariko byibuze aratinyutse. Urumva, aratinyutse, ashyize ukuri hanze. Ibi ngibi byanze bikunze ni ubuvugizi akoze no ku bandi bakinnyi bakiri aha ngaha, kandi ubu Bacu bashize. ndakubwira ko bifungutse, sindabura. Ariko nyuma ya Dani Iyi hari depression abandi yazayishyira bakinnyi kwizigira. bagiye kongera gusohora ibindi. Iyi depression Niyo yaba warayisize amasezerano nijoro Iyi depression wazayikira. y'imyaka 10, Polisi warayisinyishije rutayizamu Dani, ukamuverisiza miliyoni 20 z'amanyarwanda, mugasinyana imyaka 10, ntabwo mvuze ibiri, 10, Wamureka ukabona akagenda, invitation. akazakwishyura nyuma. Ariya Bertrand nawe ntiyagiye, ntari muri Canada, ntari kumwe na Dani. Bertrand aradakunda Akanyarwanda OG. Bari kumwe. Buriya nawe umwegereye yakubwira agahinda ke. Nawe ntituri kuwa kangahe? Icyumweru gitaha ntabwo gishira adashya atamennye umuti. Ariko rero, okay, Ruvuya, Ariko hari Ruvuya, ibintu twavuze kuri aya makipe, donc ashamikiye ku Kiretse Polisi. Ku nzego ku z'umutekano. nzego z'umutekano. Ekipe ya APR, ekipe ya APR, ibintu byavugwagamo kera Byarahindutse. ariko byarahindutse. Byarahindutse pe, icyo APR nacyo ni isigaye yorohereza cyo. Turibuka case ya Lague. Buriya Lague, iyo APR itamufasha ntabwo ari kujya hanze. Urusengero. Usibye n'ibyo, Lague bamufashe inshuro nyinshi, ntiyajya gukora test akagaruka. Uyu mwana wundi wo muri Finland ninde? Uyu mwana muri APR yo rwose Uyu nguyu Karera Hasani. Akarera ibintu byari Abantu byananiranye. batagira ngo APR biracyabamo. Karera Hasani Kwibuka afite kera. impamvu byananiranye. Karera Hasani yahemukiye APR. Yahemukiye amagi cyane. Abakinnyi nabo ntabwo umuntu yagenda cyane. Ikipe iguhaye amafaranga, nta nubwo uyikinira amezi 2, uyise uyesikuruka, uragiye ugumyeyo. Ikindi kuri APR, Mureka nabo ni abantu. Ikindi, Lorenzo yarukomoje ku kintu cyiza. Arangije ubu araza atakamba. Ubu Atakambye nibwo bamufashije. Urebye APR byarahindutse. impinduka APR isigaye ifasha zabayemo, abakinnyi. APR musigaye mwicara banuza baba bafite ama invitation, ba Gilbert Mugisha, ba Barafinda. Ariko APR yakwicaza ikavuga ati: "Invitation yego irahari, twayibonye, ariko se ko twifuza kukongerera ibi ngibi, wabifata ukatwongerera?" Mukicara ku meza y'ibiganiro. Gilbert aravuga ati: "Rero ndabona ibyo mumpa ari byiza, ntacyo byantwara, reka mbongerere nguma aha ngaha mu rugo." Ariko byibuze mwanaganiriye, mwanabonanye n'abayobozi. Muri APR basa n'ababikemuye. APR byarakemuye. Biba bimeze neza. Mu gihe Sofa. tugiye gutumika, reka dutegereze official statement ya Polisi polisi. ikeneye Bubereye umunyamabanga, ngo ikipe ikaza kumubuza uburenganzira bwo kwerekeza muri Nantes gukora igeragezwa kugira ngo aya mahirwe nayo arebe ko yayahabwa. Hanyuma ngo arayimwa. Yabishyize ku mbuga nkoranyambaga ze n'abandi ho babikuye, sinzi na mwabibonye mwebwe. Twagira ngo mu by'ukuri twumve ku ruhande rw'ikipe ya Polisi, koko niyo yaba yarakoze ibyo bintu byo kwima amahirwe umukinnyi w'Umunyarwanda, umukinnyi wifuzaga iterambere rirenze iryo yari afite mu by'ukuri, kugira ngo mugire icyo mutubwira kuri iyi ngingo. Urakoze cyane. Byasohotse koko mu itangazamakuru, ariko uyu mukinnyi yanyandikiye kuri WhatsApp, jyewe aho mbereye umunyamabanga wa Polisi, ambwira icyo kibazo. Mubwira ko nta mpamvu yo kugira ngo abure release letter. Icyo namusabye ni kimwe, kuko yavuze ko, nk'uko yabigaragaje mu barwa, yavugaga ko impamvu yayimwe ngo ari ukubera equipment yaba yarafite z'ikipe. Icyo namusabye ni kimwe, kuko njye twavuganye ku itariki 25 z'ukwa 7 kuri WhatsApp, musaba ko yatwandikira kuri email akadusaba iyo release letter, anacommittinga ko ibyo bintu yabibuze. Sinigeze mubwira ko tuzamwima release letter. Icyo namusabye ni uko yandika yidusaba. Kuva uwo munsi arambwira yuko adafite uko yandika. Ndamubwira: "Nubona uko wandika uzatwandikire, hanyuma tukohereze release letter kuri email yawe, kuko uri kumbwira ko utakiri mu Rwanda." Aho hari ku itariki 27, 25 z'ukwa 7. Invitation ye ni ku itariki 18 yayibonye z'ukwa 9, agomba kwitabira 24 z'ukwa 10. Yemwe, nubwo nabimusabye 25 z'ukwa 7, iyi intervalle irimo hagati kugira ngo bigere ku itariki 18, ndibaza ko nari kuba namuhaye iyo release letter. Naho aboneye iyi invitation, ntabwo yigeze atwandikira ngo atubwire ati: "Nabonye aya mahirwe, nimumfashe." So numva nta release letter Polisi FC yigeze imwima, kuko n'abandi bose bagiye turazibaha. Ntabwo rero twakwima umunyarwanda amahirwe yo kugira ngo natwe nk'igihugu tugire iryo shema ry'uko dufite umunyarwanda hanze. Afande, ngira ngo hari ikintu wenda mwavuze musa n'abihuse, abantu ntekereza ko nanjye ntasobanukiwe neza, ubwo bivuze ko n'abatwumva batasobanukiwe neza kuko Ntabwo musa nkunze n'abihuta. kukumva neza. Hari ikintu mwavuze musa n'abihuta, ntekereza ko tutabashe kumva neza. Icyo mwasabaga Dani yabagombaga ni iki? Donc nicyo basabaga ni iki? Icyo mwamusabaga? Demande officielle y'iyo lettre yashakaga. Naramuhaye email yacu, yaranayifite. Ndamubwira: "Twandikire udusabe iyo release letter, nyishingireho ngusubiza, nguhe nawe release letter wifuza." Nta kindi kintu yabagombaga, mwamusabaga, yabagombaga cyanyu, nk'ibintu bya ekipe, ibikoresho bya ekipe se, amasezerano? Nta kindi kintu yabagombaga we? Oya, ntacyo rwose. Donc nuko atanditse. Amasezerano ye yari yarangiye. Icyo twamusabye ni uko yakwandika asaba iyo release letter, hanyuma nkayimwoherereza kuri email, kuko yambwiraga ko adahari. Kuba noneho yagiye ku mbuga nkoranyambaga akarekura amakuru asa n'aremereye cyane, ataka ko mwamwimye amahirwe yo kujya muri ekipe ikomeye nka Nantes, Abishingira. kuri ekipe nka Polisi FC, mubifata nk'iki noneho? Mubifata nk'iki? Murabifata nk'aho yasebeje ekipe? Mubifata nk'iki noneho, kuba yatangaje amakuru nk'ariya yaremereye avuga ko Polisi yamwimye amahirwe? Ntabwo ndi kubumva neza. Ntabwo twumva n'ubu ngubu se? Ubu nari nkumvishe. Genda buke buke, hari nibwo ndi bukumva. Mugenzi wanjye yarakubajije ngo kuba ibyo byose musobanuye, mubisobanuye gutyo, ariko Dani we akarekura amakuru aremereye nk'ariya, mukeka ko impamvu ari iyihe? Ni iyihe impamvu umukinnyi yaba yatangaje aya makuru, kandi mwebwe mwumva yuko muri abere? Icyo ntabwo nabasha kugisubiza, ubwo niwe mwakibaza akaba yakibasubiza. Babifata Kuko njyewe ibyo mvuga, uramutse unyegereye hano nabikwereka. Mubifata nko gusebya ubuyobozi bwa Polisi FC? Yansubiza. Afande. Ngeze kuri ofisi yanjye nabikwereka, ariko twavuga kuri WhatsApp gusa. Namusabye ko yatwandikira adusaba iyo release, ishingiraho nkamusubiza. Kuba yavuga kuriya kandi ntabwo namenya igisubizo cyabyo, niwe wakimenya. Kandi nababwiye ko igihe twavuganye ku itariki 25 hamwe na 26 z'ukwa karindwi. Iyi demande ye niyo mu kwa cyenda. Ntabwo rero nibaza impamvu yavuga gutyo, kandi jyewe naramubwiye ko release letter akeneye ndi buyimuhe. So mubifata nko kuba yasebeje ubuyobozi bwa Polisi FC nta mpamvu? Ha? Mubifata nko kuba yasebeje ubuyobozi bwa Polisi Football Club nta mpamvu? So, ni ikibazo gikomeye kuba yavuga kuriya. Abivuze ari ukuri byakabaye nta kibazo, ariko kubivuga atari ukuri ni ikibazo gikomeye, kuko ntabwo twigeze tumwima release letter rwose. Urakoze cyane, bwana CIP Mutoni Claudette, nako madamu, sorry, sorry, sorry. Urakoze cyane, afande. Urakoze cyane. Samahani, afande, samahani. Yarabuyaga. Iki kintu rero nkwe ni ikintu gikomeye, icyo bita nguye mu kantu, ni intermission. Nguye mu kantu kuko niba kuko Dani baramubwiye ngo andike email, akavuga ngo ahantu ndi ntabwo nashobora kwandika, like how? Ariko sinzi ko umuntu ashobora kubona invitation nk'iriya Nantes, umuntu nka Dani Ariko rero mwabagabo mwe, ngo ananirwe hari akandi kwandika, kantu numvise. ngo ananirwe kwandika. Waba waranditse usaba release letter mu kwezi kwa karindwi, Ariko se ukabona invitation mu kwa cyenda. Wa mugani wa Eduard, Dani niba yanze kwandika email, invitation wayibonye he? We yarayibonye. Si kuri email? Invitation Dani ayibona? Ni kuri mail. Si kuri email? Ese tuvuge ko atazi kwandika email? Ahangaha haracyarimo akabazo. Ikindi ariko, Afande bavuze ko ibyo afande avuga, bamusabye kubisaba mu buryo administrative niko bigenda. Nyine uburyo buri ibyo administrative. ndabyumva. Urumva Dani yanditse ayisaba kuri WhatsApp. Ntabwo ari Baramubwira kuri ati, WhatsApp. "Ohereza Ohereza email mu buryo buri official, wandikire clair." Dore ngiyi. Niba yaba atazi kwandika email se, ntabwo abantu bayimwandikira? Dani biravuga ko hari ikabutura ya polisi ngo yabuze. Hari ikabutura Kantu. ngo ni ikabutura, ngo ni Icyo kintu ikabutura yabuze. Afande agikomeje. Reka mbabwize ukuri. Ahubwo afande buno mu baje bwa nyuma nicyo nashaka kugira ngo Ariko nibyo, yakivuze yihuta. Yakivuze yihuta. Ngo yabuze Yavuze ngo hari ikabutura. ibikoresho bya ekipe Dani yazize ikabutura. yari afite atari yarazanye. Ariko nyuma yanze kubisubiramo. Yanze kwisubiramo ibyo Yanze ashaka kubisubiramo ko yabivuze. Ibyo ashaka Ariko afande yabivuze. Ni ikabutura yabuze. Yabivuze ngo andika n'ibyo bifite ikibazo nabyo ubishyiremo. Ibyo tugomba wandike ati narabibuze. Ahubwo afande nyuma ngira ngo yibutse ko atagomba kubivuga, ahita abireka. Ibyo nashaka kugira ngo asubiremo. Yibutse ko atagomba kwivuga, arabireka. Ariko se nanone ikibazo ni kimwe. Ariko rero Dani nawe Ikipe nka afite uretse ikibazo. gatoya. Aha Dani nta kibazo afite.